Hello my people, nongeye kubasuhuza rero. Ni Twagenimana Jean Claude, nk'uko muri kubibona aho hasi. Abantu bari mu majyaruguru by'umwihariko nongeye kubasuhuza, abantu bari mu majyepfo namwe ndabasuhuza cyane, by'umwihariko ku Kamonyi. Abantu bari ku Kamonyi rwose ndabasuhuza cyane kandi ndabakeje. Rero ndabashimira cyane, mukomeje kunyereka ko munkurikira, mukurikirana ibikorwa nkora. Mwari musanzwe mumbona ndi gukora ama cover y'indirimbo zitandukanye, ariko uyu munsi nazanye ubundi buryo tugiye kujya twigana, ni ubundi buryo ngiye kongeraho. Ni ikeshamvugo nateguye ku bukwe, ikeshamvugo ku bukwe, ntibavuga bavuga. Rero ntimuze gucikwa n'iryo keshamvugo mwateguriwe na Hagenimana. Reka dutangire n'ikeshamvugo ku bukwe nateguye rya mbere. Number one: ntibavuga nta makwe aba mu kwa kane. Oya, ntabwo ariko bavuga, ahubwo bavuga nta bukwe bukunze kuba muri Mata. Kurenza kuvuga nta makwe akunze kuba mu kwa kane, ahubwo bavuga nta bukwe bukunze kuba muri Mata. Aha tugendane. Number two: ntibavuga number two, ntibavuga yarashagawe n'abatinyura bifunze. Ni kumva icyo kintu, ntibavuga yarashagawe n'abajene mama bifunze. Murabizi hari abantu babivuga gutyo, ahubwo bavuga yaragaragiwe n'abatinyura bikwije. Ako kantu tugakosore. Number three, number three. Kuko tubonye number two ivuga ko tutakwiye kuvuga ngo yaragaragiwe n'abajene mama bifunze. Ntabwo twagakwiye kuvuga gutyo, ahubwo twagakwiye kuvuga yarashagawe n'abatinyura bikwije. Number four: ntibavuga iki gikwe cyarimo agatwiko. Ntabwo ari byo buriya, ntabwo bavuga ngo iki gikwe cyarimo agatwiko, ahubwo baravuga ubu bukwe bwarimo umuteguro, ubu bukwe bwarimo umuteguro. Noneho number five ari nayo isoza: ntibavuga uyu mugabo niwe uri buvugire inka. Ntabwo ariko bavuga rwose, ntabwo bavuga uyu mugabo niwe uri buvugire inka, ahubwo bavuga uyu mugabo niwe uri buvuge amazina y'inka, uyu mugabo niwe uri buvuge amazina y'inka. Rero murakoze abo tubanye kuri iri keshamvugo. Nzongera mbategurire indi aba ari part two gukomeza. Rero niba hari icyo ukuyemo, waza kunyandikira muri comment, nawe ukambwira uko ubyumva, ukambwira nawe ikeshamvugo wumva twakora ku bukwe kugira ngo dukomeze nyine tunoze imvugo, abadukomokaho nabo tubabere urugero rwiza. Rero mbifurije kumererwa neza aho muri hirya no hino, mbifurije kuronka, mbifurije kugira ishya n'ihirwe mu byo mukora, kandi mujye mushyira Uwiteka imbere. Ndabakeje rero, mugire ibihe byiza.